uri kunyihinduka imbere y'umugabo wanjye. None se None se ntabwo umwana urabishyigikira ko ngo mukuramo? Erega nubyara adashaka kumurera, Ntabwo ari n'ubundi ak'umwana. azaba. Icyo ni igitoroko, amezi 2. Winukire umwana, winukire Umva umwana. Mavide, Umwana se Mavide, wawe. Ibyo bintu, icyo gitekerezo wagize ni cyiza. Ahubwo ubutaha ntazirirwa anasama, mujye ujye ubirinda hakiri kare. Mba naguze n'ibinini nkabishyira hafi ku kabati k'uburiri. Ariko inkoni uhereza ibinini, ureba n'ikinywe, ushyireho itegeko nk'umugabo. Ko yinteye, papa. Ariko ni uburangare bwawe, we niwe Kare wayisabye. kose ko wanywaga ibinini ukavuga ati wenda turimo turagira gutya, ubu ngubu nibwo wibutse kwibagirwa. Ubundi ni umugore mu bandi, nk'umugabo mugenzi wanjye. Rwose. Ngusomye dusangiye. Reka mazina n'agacuguse kagire. Aho harimo uburozi. Gupfa ugomba gupfa, aho kugira ngo rero mbure umwuzukuru wanjye nabura umukwe. Kabone rwose nashatse mu barozi. 5 years of madness. None umwuzukuru ni amaraso yanjye, uyu se si imbwa y'inyagasozi? Reka bwagurumira ukiruzuhekenya. We n'icya papa nawe. Wo mureke, wagira gute? Ayo ni amasaha ya nyuma. Corruption is not bad. Okay, uzapfa ryari se wowe? Sinshobora, hari ideni mfite ry'urupfu.